We narakubwiye mwana mwana, sibyo mwana? Njyewe asibanza unyumve neza, ibyo nakubwiye ubifata nk'ukuri, ngenda gukunda, sibyo mwana? Kagatipe k'iburere ndabizi karakubeshya, kandi njyewe asevani wanyumvishije Vanessa. Ok, reka nkubwire basi wampaye umunsi tukazahura se, niba ubinyemereye nkagusohokana basi, wabyemereye basi. Benny! Wow, Vanessa, umwe niyo mpamvu ngukunda cyane, urukundo, umutima, sweetheart, shokora, ubombo. Benny! Ok, Vanessa, uretse gato. Ese nka nguhamagara amasanga ntabwo uba wumva uri kubeshya umukobwa. Ubundi iyo umuntu yimereye neza ntabwo. Ceceka se maze nkubwire ikintu gitumye nja kukureba. Mani nkuzaniye pasi nuba igicucu fashe. Aho tugiye Benny, izo pasi zawe ubundi za buri munsi ubundi. Benny wagiye unyumva. Benny wakumvisha urungusha. Okay, abanza umbwire uko gahunda zose. Umva yewe nkubwire. Hari akana. Uri kumva? Kaje kanga ugashaka Benny, gashaka Benny. Kabaye katsinze Benny, baruze umwereke ko Benny atari umwana gukinisha. Wamunywesheje inzoga. Ndakuzi ubu. Keti nafashe umwana ndamubumbura umunwa ndamunywesha inzoga. Yazinyweye nta gahunda afite. Gahunda ye? Yo kunywa agasinda agatwika. Agatwika. Akeneye Benny rero ngo batwike bakore show. Akeneye Benny. Benny. Musaza wa Keti. Aso mana yanjye. Uwo mwana uramuzi? Ashaka Benny ntabwo umuzi. Kuki utamuhamagaye basi? Okay, nudakora ibyo nshaka, wishakire Minervare, uhite unasohoka mu nzu ugende kwishurira inzu yawe. Kuki wumva ko nzi ibyo ngushaka utazaza ubikora, ariko wowe ibyo ushaka nkazaza mbikora hasi hejuru. Benny wanyumvishe. Asisi. Mani siko kariya kabebe ari agasugi. Uraje wigira umuntu utekereza nkaho utajya ukora ibyo bintu. Benny ntukajya unyigiraho mu marayika. Akasisi. Wowe kuba. Okay, basi ndabikora. Wow, kora hano. Ntabwo. Uranga kuhakora n'undi urakora ibyo nshaka, ahubwo gira vuba umwana w'abandi usanga ataki yamwishe. Niko. Fifi mbwira iby'inda yawe bimeze bite? Ego. Nzi twavuganye ko tuzajya kureba. Mani mfite umupapa ni umusaza ariko. Mani ndarayiburisha burundu ahubwo se tugiyeho ryari akumva atazagira ubwoba. Nyine sari hari gahunda ufite muri iyi minsi se? Nayo. Imba nayo rero ariko Fifi tu. Okay. Ese wowe kuko manga mwenda kufana urugi rw'abandi. Sisi. Ngenda kwemera. Cyakora uyu munsi abona ibintu byiza. Wow. Mbega akana karyoshye. None se mbwira. Aka kanya urusoza. Ibyanjye ni vuba vuba mani. Byakari gafite uburambe mu kazi. Nyine urebye witatsaga kitatsa. Wow. Nabasubiye. Subiza. Korani. Bundi rega shisha sinzi. Mubyeyi watubyaye yaba agihari ari byiza tugezeho. Ariko rero nubwo mbikora. Sinzi nyine. Umutima nyine. Keti ni ibiki? Man. Sisi uzi nankoreye uyu munsi. Yazanye akana. Agakuye niba ari muri primaire, niba ari hehe, man, kambaye uniform. Agaha ibi. Yaba utakishimiye ntabwo uba wakariye, okay? None yagahasa inzoga karapfa ka man. Okay, nyine nanjye. Ese mureke mbabaze mbere yo kumbwira namubunguye umunwa mu mwesha inzoga. Itonde. Ugeze naho ufata abana biga baza bambaye forms. Ikibazo kire yaje kureba Beni ari uko mbese kuki wampaye inzoga kandi ari umunyeshuri? Aho kararyoshye. Ntabwo nazihaye wowe, ntabwo nazihaye Beni, kandi sinanamuhumbuye umunwa ngo munyweshe inzoga. Ketire ndumva izina Keti mwarekera. Keti no. Ntabyo nakoze ari byo. Ikibazo kiri ntabwo ari byo. Yatanze iki? Nta cyawe yaje kugukuraho ngo aragiha Beni. Ako ni umunyeshuri. Yamaze niyo yaba yiga muri gardienne. Nta munyeshuri uza gusura umuhungu kameme. Njye okay, njye mu ndenganye. Byasabye nabikoze. Urumva ngo rero. Mwese mugiri impuhwe. Shafi wagiye ureka nta munyeshuri uza gusura umuhungu atazi ubwenge. Yabaje kuramo umutako. Reka ngusiga narebe. Merci rata bro. Merci nini. Bravo. Kararyoshye. Ubimenye. Nta mwana uza gusura umuhungu. Niba bisika ari umwana aza gusura umuhungu gute? Nakoze ntabwo ari byo. Fifi byarangiye. Ntabwo ari byo ariko ubimenye. Ntabwo ari byo. N'ikindi gihe utazongera. Umwana yambaye fomu zimunywesheje inzoga ubwo se atabwira iwawe gute? Okay. Shaka umucamanza mujye kumuburanira. Oh lolo lamba lolo. Nshinjije kundeba zimwe zirarya mu bwonko zakarindagira zirakagenda zitabona zirakagenda ijoro ubundi ntibateze kuzakora ubukwe. Nshinjije ngende mubabwire bazo, ngende mubabwire bazo, ngende mubabwire bakuru abakuru. Abakuru bakumva mu mbaraga kabwe imihini ubwo buraya ndashaka kubuhemukira bagakorwa mu nda n'inyabutangwa nibugera nibukagirira mu nda ariko ntacyo mubwire buzi nta kibazo barakagenda bazabone barakagwa ishyanga rwaye ubushobozi baragaharana impiri mu nda. Usanga abanyamurava tugenda reba ahantu tugiye kumameza. Ni hariya. Murakaza neza mwatsinze mwe. Akira ikizazo kirenga inshuro 3 ku munsi. Urashyira mu muryango winjire ntacyo wahashyize, usohoke ntacyo wahashyize, wongera kwinjira wongera ikiharambike, winjire uryame uze kubyuka mu gitondo saa 9 z'ijoro, wongere ukirenge ujye kuri tuwarete umare iminota 30 utarakanguka. Akira.